mwiza. Haleluya, wasapamba garageze mw'ijuru ugazaza hamagara amasi haleluya, siko zufire zina ryanje kitaba. Amina, ugazaza we ugazaza hamagara amasi Mana turi imbere yawe abone neza Simana ntiza kugira ngo hakore ubushake bwawe Mana. Katonda we Katonda tabari twe ahubwo izina ryawe rishimwe hejuru. Vugana n'imitima y'ubwoko bwawe Mana. Banire natwe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana kuko ugaragaza kandi ubwirije icyubahiro. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Reka dusome ijambo ry'Imana igitabo cy'Abami ba kabiri ibice 2 murongo wa 9 tugeze ku wa 10, hanyuma turongera dusome urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto 16 no ku 13. Abami ba kabiri ibice 2 murongo wa 10 ndetse murongo wa 9 ndetse n'uwa 10. Bageze hakurya, Eliya abwira Elisa ati, nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ataratandukanywa nawe. Elisa aramusaba ati, ndakwinginze ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Eliya aramusubiza ati, uransaba ikiruhije cyane. Icyakora numbona ngigukurwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. Amen. Abakorinto ba mbere 16 murongo wa 13. Murongo wa 13 Bibiri iravuze ngo mube maso mukomerere muzo mwizeye mube abagabo nyabagabo mwikomeze. Amen. Turashima Imana se umwami wacu Yesu Kristo tuboneye umwanya w'uyu mugoroba wa 3 kuri aya matariki kugira ngo tube hano. Imana ya Isiraheli ihibazwe cyane. Turi hano ku mpamvu ushobora kuvuga wenda 3, ariko harimo imwe yiganje cyane. Cyambere nuko turi hano turi wacu, turi abana bari mu rugo bari wabo, none hatubona kenshi ntaho ushobora kuzibaza kubera ko turi wacu, ahubwo kutaha inshuro nyinshi wenda nibyo abantu bo kwibazaho, ariko kuhaba rwose biratubereye kandi ni ishema ryacu. Tuba twumva twakomeza tukahaza kandi tukahaba. Cya kabiri nuko aka gatuti niko turererwaho aho tuba turi, inyigisho zihanyura, masengesho ahasengerwa, ni ibiryo ndetse n'urugero rwiza aho tuba turi kugira ngo dukomeze tubyigireho. Kuba rero tugiye kuvuga ijambo rimwe na rimwe biza bisa n'ibigore kubera ko iyo turaha tuba dushaka ngo dukomeze twige twumve icyo Imana ikomeza kuvugana natwe. Hanyuma rero intego ya 3
isi yose. Igikomeye cyane twaje kugira ngo dutange pole umuryango w'umubyeyi wacu Apostle. Twagiranye ibihe byiza kandi n'ubu dukomeje kuvuga ngo pole, ndetse n'umuryango wose muri rusange, abavandimwe ndetse n'itorero ryose muri rusange, kubera ko muzehe witabye Imana ni umubyeyi wacu, kandi abagize umugisha bose wo kumuganiriza ndabizi ko hari amagambo y'ubwenge dushobora kuba mwaramukuyeho, bityo rero kumubura ni ikintu kiremereye. Twaje kugira ngo dufatanye tubabwire ngo mwihangane kandi pole rwose umuryango wa Apostle ndetse n'itorero muri rusange, Imana ibakomeze. Hanyuma tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu mwanya muto, kubera ko turi babiri tuza kuganira kandi haza no gukorwa n'ibindi bikorwa. Ndagira ngo iyi minsi yose muyimaze ndetse hamwe natwe aho turi, kuko dukomeza kubyiga, twiga uburyo ki dushobora guhagarara neza mu cyuho, cyangwa se uburyo dushobora gusiba ibyuho. Bwana Yesu asifiwe. Guhagarara mu cyuho mwabyize kenshi, sinenda kubisobanuraho cyane, ariko biragoye. Iyo uhagarara mu mwanya undi yagombaga kuba ahagazemo, hari ibintu bibiri ushobora kuba witezemo. Icyambere, harimo gucibwa intege n'abantu n'abakubona batekereza ko inzu ugiyemo utazabishobora kuko ibyari ibyawe, hari undi wagombaga kuba birimo. Icya kabiri, hari ukwicara witeze ko uzakorwa n'isoko uko bigenda kose, ugatekereza ko igihe cyose icyo kintu utazagikora ngo ugikore neza kuko cyagombaga gukorwa, uhagarare mu cyuho ubikore neza kuko byagombaga gukorwa. Akenshi ushobora kubijamo, ariko witeze ngo ibintu ni bibiri: swati nzatsinda cyangwa se nzatsindwa, nubwo icyo gitekerezo ari kiva kwa Satani. Hanyuma kubera ibyo duhamagariwe, ijambo ngira ngo tuganire muri uyu mugoroba, kubera ibyo duhamagariwe gukora, kubera inshingano ziremereye zituri imbere, birasaba ngo imbaraga dukoresha cyangwa izo twari dusanzwe dukoresha noneho tuzikubemo kabiri, kubera ko ibidutegereje, ibisaba ngo tubikore biraremereye ku rwego imbaraga dufite none tudashobora kuzikoresha ngo tuzotanga umusaruro dutegereje. Biradusaba ngo dukube imbaraga inshuro nyinshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akenshi iyo abantu bahamagawe n'Imana, dukunze kubanza ijambo felicitation, tukabwira abantu ngo congratulation, tukababwira ngo hongera. Nyamara Imana yo iyo ihamagaye umuntu ntabwo ikubwira ngo felicitation, ahubwo ijambo ivuga irakubwira ngo komera ushikame, kuko ibikuri imbere ugiyemo bifite imbaraga, bifite uburemere, biragoye ku buryo hatarimo ibintu byo kujenjeka. Tuzamurira Imana ibiganza. Haleluya. Abantu benshi bakunze kurangazwa no gukomerwa amashyi mu z'uyu muhamagaro, bakarangazwa no gukomerwa amashyi aho bo bahagaze ngo basibe inzugo, ahubwo bakarangazwa no kugira ngo abantu babakomere amashyi. Ariko umunsi Abanyisiraheli bavuye mu butayu, Mose amaze gupfa, Imana ihamutsa Yosuwa. Muzi amagambo Imana yamubwiye? Ntabwo yigeze imubwira ngo felicitation Yosuwa kubera ko utsimbuye Mose. Ntabwo yigeze imubwira ngo ubaye umugabo kubera ko utsimbuye Mose. Oya, yaramubwiye ngo Yosuwa. Haleluya. Yosuwa ibibwiye ngo komera, shikama. Birasaba kugira ngo ushikame, kubera ko ni ibisaba imbaraga. Oh, haleluya. Kandi iyo atabikora neza yari gusekwa, yaragiye guhagarara mu cyuho cya Mose, yaragiye guhagarara aho Mose yahagaze, aho Mose yagiye avugana n'Imana. Yosuwa yarahagurutse kugira ngo ahahagarare. Zasabye ko Imana imubwira ngo Yosuwa we, shikama, komera. Bwana Yesu asifiwe. Atukuze. Muri uyu murimo, muri ibi duhamagariwe, ntabwo felicitation bamo, ntabwo ukomerwa amashyi. Muri ibi byaravuga ngo mwana wanjye ngo nubona isi gukomeye amashyi. Haleluya. Atukuze. Nubona
isi gukomeye amashi uzibuke ko wabayeho nta n'umukuzi ariko abantu benshi muri iki gihe bakeneye ngo bakore umurimo w'Imana ariko bafashe amajosi ariko habaye kubembereza ariko habaye amamesaje yo gushekerera ariko muri uyu murimo nta gushekerera kubamo muri uyu muhamagaro izuba bidutegereje kugira ngo tubisibe ntabwo bitegereje ntabwo bisaba ngo dushekererwe ahubwo birasaba ngo dukube imbaraga imbaraga zacu tuzikubemo inshuro kenshi kugira ngo dukore neza icyo Imana iduhamagarira gukora tuzamurire Imana ibiganza tukuze haleluya haleluya nibyo igihe cyose utazakomera imbere yawe hazaba gukorwa n'isoni ariko abazumva ijambo gukomera mukabwirwa ngo shikama komera oh haleluya komera shikama idutegereje n'ibyishi wana Yesu asifiwe atukuje Yesu yagusezera igituma agasezera abigishwa akababwira ngo nimugende mutegerereze mu murwa kandi ngo muje mu cyumba cyo hejuru ngo mutegereze ubwo muzoherereza umwuka uwo ngo kazabaha imbaraga Yesu yarazi imisi ikomeye asigiye abigishwa be yarazi ko basigiye umurimo ukomeye utarimo gushekererwa yarazi ko basigiye umurimo utari uwo kurya no kuryama yarazi ko basigiye umurimo ukomeye uteye ubwoba ariko abakristo b'iki gihe haleluya haleluya abakristo benshi muri iki gihe bakeneye ngo baze babwirwe ngo shere ishushu oya sibyo bizasiba ishuri wana Yesu asifiwe ntaje bizasiba ishuri gusiba ibyuho birasaba ngo imbaraga wari ufite uzikubemo inshuro nyinshi ukomere ushikame ugiye mu mukingo utari usanzwemo ugiye mu bintu utatangije ugiye mu bintu bitari ibyawe ariko birasaba ngo ubyinjiranemo imbaraga kugira ngo uzabikore neza bigere ku rwego bishobora gutanga umusaruro wana Yesu asifiwe haleluya komera ushikame reka babwire ibintu biza birambuye umuntu wahamagariwe gusiba izuba icyambere agira umutwaro w'icyo agiye gukora haleluya igihe cyose uvuga ko nta mutwaro ufite w'icyo wahamagariwe kuvuga mu nshingano ukumva nta mutwaro wacu ugendana ukaryama ukazuka ukarya ukipodowa ukamera neza baza bakubwira babikwibutsa ukumva sinabibazo menya ngo nta muhamagaro wa cyakintu ufite ariko umuntu wese ufite umuhamagaro wahamagariwe gusiba icyuho runaka muri we agendana uwo mutwaro bimubuza amahoro ndetse niyo bisaba kurya azarya nk'umurwayi azarya nkuta azarya nk'aho atarize haleluya kubera iki afite umutwaro afite uburemere afite ubwoba bw'ikintu ahamagariwe ariko urambwira ngo uzahagarara mu cyuho nta mutwaro ubifitiye tibizigana bikuraza ku ijoro ugatekereza kweri ngo icyo cyuho uzagisiba ugatekereza ngo uzabihagararamo neza abaririmbyi baririmba ariko batabigirira umutwaro biza bigenda bikagera ku rwego rumwe runaka bigaheta umunyamasengesho wiyangaje gusenga ariko atagira umutwaro wawe kuko Imana wiyangaje gukorera Imana ariko atagendana uwo mutwaro biza bigera ku rwego bikabiheka bikarangira ariko ikigaragaza neza ko hari icyo Imana yashyize muri twe twe tuba tubura amahoro w'umurimo utaratungana titumereka abantu wana Yesu asifiwe tukushe tugendana amahoro make muri cyati tukagendana impungenge dutekereza ngo ahari bishobora kuba kitaruzura bishobora kuba kitaragenda neza kubera ko tugifitiye umutwaro tugifitiye impuhwe ariko abantu azaheruka ku cyumweru akazosubira agahungura biriya ku kindi cyumweru kandi akaza azi neza yizeye ko ibyo ashika akicara neza agasanga ibintu biratunganye ariko uhamagariwe gusiba icyuho aza yumva abuze amahoro akumva afite umutwaro wa cya kintu agomba kuba yuzuza cya kabiri wana Yesu asifiwe atukuze iyo agikoze kiza kimwubaka akubakika ndetse bikava ku rwego rwo kubakwa iwe ariko bikubaka n'ababikoreye haleluya iyo umuntu ahagaze neza aho Imana ishaka ko ahagarara ugahagarara mu cyuho Imana guhagarara kugira ngo cya cyuho ucyuzutse tuzamurire Imana ibiganza
uwo bikorera kuko abandi bavyumva ariko bikava ku rwego rwo kukubaka wewe bigatangira kubaka nabo bikorera Taindi mana ziringira namba Taindi zashira Uzira zaje Imirimo ye Ijirondoeka Taindi mana Bakristo bene data ishuhamagariwe guhagararamo aho Imana ishaka guhagarara ukaba wumva nta mutwaro ufitiye ukaba wumva nta bwoba ufitiye ukaba wumva uhagaze bitakubaka ndetse bikaba bitubaka nabo bikorera nibyo gushidikanywaho ariko iyo uhagaze neza mu cyuho ugahagarara mu nshingano Imana ishaka guhagararamo birakubaka ukumva kurubakika mu buryo bw'umwuka ariko nabo bikoreye nabo bakubakika kandi bakamenya neza ko hari Imana iri gukoresha Bwana Yesu asifiwe atukuze gatatu bikomeye iyo uhagaze mu cyuho neza ugahagarara aho Imana yashatse guhagarara icya gatatu Imana izi kugenera revelation zanga zaku Imana izi guhishurira ikaguhishurira umwe uburyo bumwe cyangwa ubundi Bwana asifiwe amen rega niyo umuntu atumye umuntu muri mission ntaza kuba profession se none muratekereza ko aho umuntu ashobora gutanga profession akabwira umuntu mission agiye gukora mutekereza ko Imana ari umuswa cyangwa ari engra Imana yikunda ku buryo ishobora kuguhamagarira mu cyuho ariko ikakwima iyerekwa rya cyatugiye kujamo iyo umuntu ahagaze mu cyuho neza Imana izi guhishurira uburyo bwapfa wabona ntibigenda Imana ikaba yaguhishurira ubundi buryo igomba gukorwamo neza Bwana Yesu asifiwe atukuze gituma umuntu uhagaze neza w'Imana ashatse guhagarara ahora niyerekwa ry'umurimo arimo ahora niyerekwa n'ibitefero ahora niyerekwa n'inshingano afite oh haleluya atukuze abana bahagaze mu nshingano zabo bahora niyerekwa z'ibiti bahora bavuga utuntu gusa bahora bavuga utuntu gusa bahora niyerekwa iyo ibintu bigiye kugufa Imana ibahishurira ubundi buryo abandi bose batazi abandi batarabona ariko Imana ikabibahishurira kubera ko baremeye bahagaze mu cyo Imana yabahamagariye bahagaze mu cyuho kugira ngo bagitungane bacyuzuze kandi bagisinye Imana ihimbaza atukuze icyakane uyu muntu azatanga umusaruro mwiza iyo umuntu ahagaze aho Imana ishaka guhagarara ukaba uhagaze neza mu cyuho ugomba kubuhagazemo Imana izayemera gutanga umusaruro n'igihe byoba bifite ibisobanuro cyangwa bidafitiwe ibisobanuro kuko nasomye ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 3 umurongo w'8 Bibiri iravuga ngo uko umuyaga uhuha aho ushaka kandi ngo ukumva guhuha kwako ariko umuntu umenye ivuye ngo niyugana ngo niko umuntu wese wemera akayoborwa na Mwuka Wera Bwana Yesu asifiwe ngo ajana aho Mwuka ashaka kandi bakarozwa aho Mwuka ashaka ariko bibo bigaragarira ngo muri reaction z'umuyaga nimwumvira ijambo Bwana Yesu asifiwe atukuze iyo tuza kugusiba icyuho iyo tuza guhagarara aho Imana ishaka ko duhagarara rimwe na rimwe tujamba dusa n'abantu batabyumva tukajamba dusa n'abantu batazi iyo tuja ndetse n'abantu bakaba babibura ibisobanuro nawe ukabura uko bibasobanurira ariko ntacyo bitwaye muri bisobanuro by'Imana guhamagariye reaction ziza kugaragara kubera ko n'umwuka uzuza kugaragaza gusa reaction ntawe uzumenya aho umuyaga uva nahuja ariko uzaturebera gusa ku bikorwa kuko usize igiti utwaye izere cy'Yesu ugize gute iyo umuntu ahagaze neza mu muhamagaro w'Imana ukaba uhagaze neza aho Imana ishaka guhagarara Bwana Yesu asifiwe umusaruro utanga niwo wonyine uzusobanura ugahamya ngo yererega uriya mumama yahagaze aho Imana yashatse ko ahagarara hari ibintu tutoshobora gusobanura babitubajije ariko tubiha iminsi tugategereza gusa ko aho Imana yaduhamagariye wonyine hazisobanurira Bwana Yesu asifiwe atukuze
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ariko muri kugira ngo bikorwe nababwiye ngo habamo intambara. Bihari intambara z'abagabo. Bisaba ko imbaraga ufite ube wazikubzemo kabiri. Abasobanukiwe neza ko Imana ibahamagariye gusiba ibyuho. Reka bibiri ibanga. Bazi ko umubiri uyu Bwana asifiwe. Atukuze. Tuwufite katere dukoreramo imyitozo kugira ngo dukore neza icyo Imana iduhamagariye gukora. Haleluya. Uyu mubiri iyo watahuye ko Imana iguhamagariye guhagararaho ishaka guhagarara, kandi ugatahura ko hari umurimo ukomeye uremereye Imana iguhamagariye, ibindi byose urabireba ugafata uyu mubiri ukavuga ngo wa mubiri we kuva none uhindutse tere, ngiye gukoreramo imyitozo nzicyo nzasohoza kandi ngakikora neza kikazatanga umusaruro imbere y'Imana. Icya kabiri, uzubwira umubiri ukabwira ngo wa mubiri we si wowe ukigiye kuntegeka kuco ngiye gukorera Imana, ahubwo ngiye kukwitiza imbaraga zizashoboza gusa kubikora neza. Bwana Yesu asifiwe. Atukuze. Paulo yabivuze gute? Paulo yavuze amagambo akomeye, Abakorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 4. Yaravuze ngo kuko twebwe ngo abari muri iyi ngando zanje mu Kinyarwanda, abazi Kinyarwanda cyane iyo bavuze ingando baba bavuze iki? Iyo bavuga ngo tugiye mu ngando, tugiye gitoya. haleluya. Paulo yavuze ngo twebwe ngo abari muri iyi ngando uyu mubiri ngo tugihagise ngo tugasa n'abashaka kwikurwamo, ahubwo ngo tuyigiramo ngo dushaka kugira ngo tuzambikwe n'indi nziza. Bwana Yesu asifiwe. Atukuze. Uyu mubiri abatahuye icyo bahamagariwe tuwufate nk'ingando dukoreramo imyitozo y'igihe gito kugira ngo dushobore kuzuza neza Imana iduhamagariye kuzuza. Ariko utazi umubiri, muri rimwe yaravuze ngo azawituwe. Nibyo. Utazi umubiri awituwe. Ariko abatahuye icyo Imana yabahamagariye, abatahuye ibyuho bagomba kuzuza, uyu mubiri tubategeka, uyu mubiri tubawufashe kuwa bawufashe k'ingando bagomba gukoreramo imyitozo y'ibyo bakora, y'ibyo bazuzuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abatazi umubiri bazaba wita uwabo. Ariko reka kubwire ngo umubiri tuwutirijwe k'ingando, umubiri tuwuhawe k'ingando y'igihe gito tugomba gukoreramo imyitozo tukawukoresha kugira ngo dukore neza kandi twuzuze neza ibyo Imana ishaka ko twuzuza. Bwana Yesu asifiwe. Cya kabiri gikomeye, uyu mubiri ntabwo dutegeka intambara turwana, ntabwo twemerewe kurwana intambara zose ibonetse yose, ntabwo twemerewe kuyirwana. Iyo umuntu yamenye neza akamenya icyo Imana iguhamagariye guhagararamo, ibindi biza biza ukabibona nka distraction, ahubwo ugaha agaciro icyo Imana iguhamagariye. Kandi intambara zose zigana hajya hano uhamagariwe, uzizirwana utitaye ngo bigeze gute, ukazirwana utitaye ngo bigeze gute, ukazirwana uzi ngo kodaharanira guhagarara. Umwanditsi yaravuze ngo ndabaranira ndasiganwa cyane, ndasiganwa cyane kugira ngo nsingire icyo Imana yamfatiye. Bwana Yesu asifiwe. Atukuze. Hari igihe turwana, ariko intego yo kurwana kwacu ni ukugira ngo duhagarare neza aho Imana ishaka ko duhagarara. Buriya hari intambara zimwe tureba tukazibona tukazireka. Umugabo witwa Dani yavuze amagambo akomeye zo mu gitabo. Yaravuze ngo rimwe na rimwe ngo umuntu ahubwiye ngo bimurebe ngo abantu ngo amazina agaragara ati ngo cyambere bakwita umwibone, bakavuga ngo uyu muntu yabaye umwibone ntakifisha abandi, ntakikita ku bandi. Kubera iki? Wahugiye mu bikureba, bitakureba tubireba. Hanyuma haleluya, abantu ngo bakakwita umwibone, bakakwita n'andi mazina, bakakwita ndetse ngo n'umunyarukundo ruto. Ariko ngo iyo wabitijeho umutima ukabihozaho umutima ukabihozaho ibitekerezo, abantu ngo bazaza kugaruka bakavuga ngo erega kabisho harya yabaga nibi n'uyu musaruro yari yiteze, nibi yarategereje. Reka babwire bene data, intambara zose ntituzirwana, ahubwo turwana izitureba kandi zitugamije guhagarara aho Imana ishaka ko duhagarara kugira ngo dusubize uwo Imana
haleluya. Imbunda zose zirarasa ariko zose ntabwo zirasa hamwe, ntabwo zirasa harisha. Imbunda zose zitwa imbunda ariko ntabwo n'amasasu yazo angana, nubwo ntari garanti ko wanasifiwe. Ifunguzo zose ni ifunguzo, uwo duhigeka gatoki ifunguzo dusamu zose ni ifunguzo ariko zose ntizofungura uyu muryango. Reverend Yusuf wanasifiwe. Hari urufunguzo ruri appropriate, tugomba gufungura umuryango, ugomba gufunguka mu gihe cyawe. Ni nako mu ntambara turwana hari intwaro dukoresha mu gihe cy'intambara runaka, ariko hakaba n'izindi twakoresha n'izindi tudakoresha. Wanasifiwe. Iyo umuntu yatahuye neza ko agomba guhagarara mu cyuho, agahagarara mu mwanya we uw'Imana imuhamagariye guhagararamo, azamenya ngo uru rugamba ruje no rurwanisha amasengesho. Cyangwa rusabye duceceke gusa ntikamwihorere, cyangwa birasaba gukoresha ijambo ry'Imana. Wanasifiwe. Rimwe na rimwe abakristo bari guterwa, tugaterwa mu buryo bw'umwuka ariko tukarwanisha umubiri, aho twakagombye kurwanisha isengesho. Kandi urugamba rutuje n'urwo kugira ngo tutuzuza neza, tudahagarara neza mu cyuho Imana ishaka ko duhagararamo. Warangiza twageza nabo umubiri tukaba turatsinzwe, ariko uwahamagawe neza uzi n'icyo ahamagariwe gukora azamenya ngo uru rugamba runjeho, uru rugamba rundi imbere, birasaba gukoresha imitwaro, kandi iyo uyikoresheje itanga umusaruro muzima. Tuzamure Imana n'iganza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Ndatekereza ko ndimo bashumba none bahamagawe nanjye ndi muto, ariko Imana yari ireba ikabona ko hari icyo ugomba guhagararamo kandi ikagisiba. N'ubu zatebaga akabikoreramo amakosa menshi, ariko uko yakora bapfuna amateka garanja aho ngomba guhagarara. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Yagikoreramo amakosa menshi ariko tuyakora nzigo ko ndarwana shaka gusa nk'uko Imana ishaka kosa. Ndetse niyo koze n'ayo makosa akenshi ndatekereza ko Imana itayabara, kandi ikiyabwira kubera ko ntabwo nyakora mbigiririye, ntabwo nyakora mfite intention mbi, ahubwo ni amakosa akora kubera ko ndimo kora icyo Imana yampamagariye gukora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Nibwo nari mpamagawe gutya, karibu sana Reverend, nari kumusha papa bamaze kundambika ibiganza gutya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Fugana kabande gateye ubwoba,